tunguramye ibyo byararangiye nta bitunguramye ko twamaze kubona ko nta myaka 100 ihari. Wa musaza wapfuye afite 99 habura umwe ngo agire 100. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion, selon les endroits, selon les continents. Turabasuje cyane aho muherereye, uhereye hano mu Rwanda muri Kigali ukazunguruka intara zose ukajya no mu bihugu duturanye, hanyuma ugafata Afurika yose. Mwese turabashuje abari mu bihugu bitandukanye byo ku isi, uhereye i Burayi ukajya muri Amerika, ukajya muri Aziya, ukajya muri Australie, ukajya muri Canada, Amerika Latine, mu birwa hose turabashuje. Hanyuma hari n'uwanyibukije kuko ntashuje babandi batuvuyemo, nabo ndabashuje kandi warakoze kubinyibutsa, cyangwa se sinzi, ntabwo ntagerega ari ngombwa ko buri gihe nyine mbasuhuza, ariko ngomba no kubikora byihariye kuko turi no mu gihe cy'icyunamo, tariki 7 nyine turi mu gihe cy'icyunamo, aho turimo kunamira abacu bazize jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ni jenoside yamaze amezi 3, ariko turamara icyumweru nyine kimwe gisa nkaho cyihariye. Hanyuma ubundi commemoration yose muri rusange burya imara iminsi 100, ikarangirira igihe twizihizaho umunsi wo kwibohora, ubwo ingabo zahoze ari za RPA zabohoye igihugu nyine, nibwo tuzaba turangije nyine icyo gihe cyo kwibuka. Rero mbwira abantu mwese mwabuze abanyu muri kiriya gihe cya jenoside, ubwo nanjye nibwira, kuko buriya utarabuze umuntu bwite mu muryango, yabuze umuturanyi, yabuze umuvandimwe, yabuze inshuti, byanze bikunze n'utarabaga mu Rwanda yaraje, imiryango yari yarahasize asanga ntigihe. Urumva jenoside ufite ukuntu yagize ingaruka ku bantu mu buryo nyine bwagutse n'ubundi butajya butekerezwa, kuko niba wenda tuvuga abazize jenoside, abarokotse jenoside, tukumva ko yabagizeho ingaruka, burya n'abayikoze nabo yabagizeho ingaruka mu buryo nyine, n'ubwo bwose bo ntabwo umuntu yabatindaho cyane, ariko imiryango yabo iba yarabaye victime mu buryo ubu ngubu cyangwa buriya, kuko byanze bikunze ububuze umuntu. Nyakunda kubivuga ngo umuntu wica undi aba yarapfuye kera, bivuze rero ngo iyo miryango nabo nyine ubwo yarabahombye. Twabigira dute se? Gusa aho ubu ngubu ibintu bigereye, navuga ngo twese nk'abanyarwanda, twese nk'abitsamuye, twese nk'abatahiriza umugozi umwe, dukwiriye kuvuga ngo ntibizongere. Jenoside plus jamais, cyangwa se genocide never again. Kuko mu by'ukuri dukwiriye no gukanguka mu magambo ejo mu ijambo His Excellence yagejeje ku banyarwanda n'inshuti z'abanyarwanda n'inshuti z'u Rwanda, yaravuze ati ntidukwiriye gukomeza kuba intama. Nibyo, ntabwo rwose dukwiriye gukomeza kwemera yuko uko Luciferi ashatse kunywa aza kunywa mu Rwanda. Ibi ngibi ndabivuga rwose nanabihagararaho, kuko nakuze niga mu mateka ngo ibintu byo ku Rucunshu. Urumva ku Rucunshu hari imbere ya jenoside, hari imbere pardon, ku Rucunshu hari imbere y'umwaduko w'abazungu. Urumva guhera icyo gihe cyose kugeza aho abazungu bazi abakoloni, kwambuka ukaza mu ngoma ya gikoloni. Buriya mu Rwanda sinzi niba naho harabaye ibintu nk'ibyabaye mu bindi bihugu, hari aho bakubwira ko abakoloni bagiye baca abantu amaboko, bakagenda babica mu buryo butandukanye, bakabatwara bakabajyana kubagira abacakara. Bijya bivugwa ko mu Rwanda nta bantu bo kujyanwa bucakara bajyanywemo, kuko hari ukuntu abami b'u Rwanda babimanye, barabimanye, ariko n'ubundi byanze bikunze wa mwami wanze ko
bakubwira nk'umwami Musinga ukuntu yanze ko kwinjira mu idini cyane, avuga ati rwose ubu ngubu hari ikintu nabonye bijyanye n'indagu yari yarabahaweho. Navuga ko ijambo ry'Imana ryari rikiri mu bantu, kuko abantu bari bakibasha gukoresha umuntu w'imbere, gukoresha ubwenge, gukoresha kureba kure no kwambukiranya mu gihe bakabasha kumenya ibizaba. Musinga rero yari abafiteho amakuru menshi atandukanye, ndavuga nyine abakoloni, ntiyayoboka, ariko umwana we arayoboka, ndetse u Rwanda arutura umwami Kristu. Ariko navuga ko nabwo byarangiye ubwami babukuyeho, birangira bashyizeho repubulika, birangira repubulika zikoranye amakudeta n'ibiki. Urumva ni hahandi iyo ugiye kubara, ugiye gukora navuga nka bilan, ugiye gufata wenda dufata u Rwanda rwonyine, ntabwo wenda cyane cyane ndi bujye mu bindi bihugu, ugiye kureba ukuntu umunyarwanda yagiye atakaza bimeze nko kwamburwa ibyawe. Kuko iyo ibintu nka biriya, yaba ari jenoside, yaba ari n'ibyo ngibyo bindi byose ndimo kugenda mvuga, iyo bikwambura abawe hari igihombo uba urimo kugira. Tugomba kubyanga rero, tugomba kubyanga rwose, tukavuga ngo ntabwo bikwiye ko Rusiferi yongera kuzana ruvuna abatakaye kunywa mu Rwanda, gushinga umuheha we mu banyarwanda. Murabyumva ibyo ndimo kuvuga, kuko hari abavuga bati Rusiferi se ubundi abaho? Nyine ni terime ikoreshwa, murabizi njyewe njya nkunda no kubivuga ngo njye sinemera cyane Rusiferi, kuko Rusiferi rega dutwerera ibyo dukora kandi bikagaruka bikatugaruka. Birangira iyo turimo kubiryozwa Rusiferi ataza ngo dufatanye igihano. Rusiferi ntabwo aza ngo dufatanye igihano. Rero buri muntu yakagombye kuba maître de son destin, akamenya ko ari responsable w'ibyo akora. Kuko iyo ugiye kubireba neza, nta nyungu iba mu kwica umuntu umuhora, swat uko yavutse, cyane cyane nyine umuhora uko yavutse, kuko wenda ibindi mwapfa ubwo urubanza ruzaza ukwarwo sinamenya, ariko guhora umuntu uko yavutse, kuko yavutse ari uwo mu gice iki n'iki, ukumva ugomba kumukuraho, ukumva ugomba kumuhemukira wowe se umunsi. Ntabwo ari byo, ntabwo ari byiza ko kuko hano hantu impamvu wenda numva hanakomeye cyane kuhavuga, ni uko ibindi bintu bishobora guhitana abantu nk'intambara n'iki, usanga hari uburyo bavuga bati abagore n'abana mubanze mubahungishe, n'urugero abakecuru n'abasaza gutya na gutya. Ariko iyo haje byiswe jenoside, ubwo nyine n'inda ikiri mu nda, n'uri mu nda baramuyiga. Ni ikibazo rero gikomeye, ni ikibazo gikomeye, kandi ntitwifuza ko ibyo bintu byagaruka kongera kubaho mu Rwanda. Rwose dufatanyirize hamwe, twibuke twiyubaka, dukore ibishoboka byose, dukumire ibyo bintu ntibizongere kubaho mu Rwanda. Twari gusuhuzanya, mujya munshinja ko ntinda mu ndamukanyo, ariko mwihangane, nyine turi mu bihe bidasanzwe. Urumva ibintu uba ugomba kugarukamo buri mwaka, kandi nibyo koko, kuko nta gihe kibaho cyo kwibuka no guhagarika kwibuka. Uribuka nubwo imyaka yaba 100 nubwo yaba 200, urakomeza ukibuka bitewe n'uburyo byakubabajemo. Kubera ko iyo ugiye kureba usanga ibikomere n'ingaruka za jenoside n'ingorane n'ibyabiturutseho n'ingaruka n'inkurikizi zabikurikiye, usanga bigenda byiyongera uko imyaka iba myinshi. Kandi biri evident, umwana wavutse muri 1994 uyu munsi akisanga wenda tuvuge yarokotse ari uruhinja, uyu munsi arimo kubyara. Abana abyara bazamubaza ngo kuki ntagira sogokuru, kuki ntagira nyogokuru? Kandi kuki ntagira sogokuru, kuki ntagira nyogokuru? Ntabwo azabasobanurira ko hari impanuka yabishe, cyangwa se ko
hari inkuba yamanutse ikabakubita, azababwiza ukuri byanze bikunze kandi afite uburenganzira bwo kubibabwira. heza nuko nguko bimeze. Wenda ahangaha ndahatinze bitewe nuko n'ubundi birajya gusa n'ikiganiro dufitanye dusubukuye, ikiganiro twari twavuzeho ubushize tuvuga ku bimenyetso byakwereka ko uri roho igarutse ku isi. Ndabashimira cyane mwese mwanyeretse ko mwisanzemo. Hanyuma hari abantu babajije ibibazo byinshi ku buryo umuntu arabaza ikibazo kimwe kikazamo ibibazo nka 30, ku buryo ubona kugisubiza byasaba kwandika igitabo. Rero aho kugira ngo wenda ntegereze icyo gihe nzandikira icyo gitabo, ntegereze igihe nzakorera ibiganiro byo kugusubiza, n'ikireka ngufashe, kandi ndumva ari byo byiza, kuko nawe ubwo arabyemera. Umuntu ugiye kubabwira aravuga ati njye ndi siniya, buri wese araza agakoramo, undi agakoramo, undi agakoramo. Reka nkore kwa kundi usanga mu bukwe abantu bajya mu bukwe, n'ubushize nabivuze sinzi niba byaratambutse, banza kamera yazimye. Abadamu bamwe bakunda kujya mu bukwe akabona baserevye nka gato, dusambusa se, agahita akuramo agashyira mu ishakoshi, yagera mu rugo akabwira ati ahantu nari nagiye rero bahagabuye, byari biryoshye, ibirori byari byiza, agapfunyurura akabaha agace ka gato. Ntabwo aba ayobewe yuko ugiye muri bahita ngo icyahandi tujye dukoresha amakeke ntabwo aba ayobewe ko muri house of cakes 15,000 cyangwa se n'10 wabona agakeke keza kandi ugaha abana bagahaga. Ntabwo aba ayobewe yuko yajya muri Lamane akagura agafata keke agaha abana, n'ahandi hatandukanye, no muri Simba keke zibayo. Ariko ako kantu arakazana muri ayo masaha akabwira abana ati ntabwo ndabasha kubona gufata umwanya ngo mbatekere keke nziza, ariko nimwe muriye kano. Nanjye rero reka mpeta amacumu nanamusuhuza cyane, nubwo sindamubona, sindabasha kumubona nyine cyangwa ngo tujye en contact, ariko reka mbabwire ko rwose amatsiko wumva yakwishe kandi utategereza igihe mugwiza azakorera ibyo biganiro, ujye ku rubuga rwitwa Hakurya y'Ubuzima, ugende ujyeyo, ndetse rwose nibiba ngombwa ndashiramo link hano muri description ku buryo ubasha kumubona. Noneho ujyeyo urebe ikiganiro cya 29 n'icya 30, niho yavuze ibyitwa incarnation et réincarnation. Urumva ko ari ibintu bibiri. Ubwo biratuma ibibazo byose wambajije bitari buze kuba ngombwa ko byose mbigusubiza uko byakabaye. N'abantu rero benshi, harimo witwa Broda Rutayisire, n'umuntu witwa Ubuntu Murika, hari n'undi wasabye ko twamubwira kuri Zaburi zose, aho Hakurya y'Ubuzima biriyo byose rwose. Amaze kugeraho ibiganiro mperuka ari 250 na bingahe, nibwo mperuka kurebaho, sindongera kubona akanya, amaze iminsi mu tundi tuntu. Ariko hari n'undi witwa Nolan McCain rero nawe wabajije biriya bibazo byose. Ni byinshi nahoze ndimo kureba, nawe wabajije ibibazo byinshi ku buryo byabaye ngombwa ko uvuga nti muze kuri Hakurya y'Ubuzima. Arabisobanura neza, avuga ko hakurya y'ubuzima ni hakurya y'ubuzima mbere y'uko tuba muri ubu buzima, ndetse no hakurya y'ubuzima nyuma y'uko tuvuye muri ubu buzima. Urumva ko nta hantu ushobora kubonera ibisubizo by'ibibazo byinshi wibaza. Hanyuma witwa Maxi Love You Marie Claire, nawe ndagushuhuje. N'abantu benshi baba bagiye bagaragaza kuba hafi yanjye mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ndabashimira kandi ni ukuri ndabakunda. Mumfasha no gutegura mumfasha mutuma ngira na courage yo gutegura no gufata umwanya nkamenya ese ntegura ibihe nkurikije ibyo murimo kugenda mureba.
ni byiza rero mukomeze muze mukomeze tugende tubana uburyo wamenya niba warakomotse cyangwa se niba ari inshuro ya kenshi uje hano ku isi. Undi muntu nabonyeho ni Uwamahoro Vestine, nawe ndagushuhuje, nizere ko ukomeje kugira ibihe byiza aho ngaho hakurya. N'abandi mwese ni ukuri ndabakunda. Abandi bantu mfite icyo ngomba kubwira ni abantu bafite ikiganiro, ni igice cy'ikiganiro turashaka kwibanda cyane ku bintu bijyanye n'imiti. Ikiganiro cy'imiti ntabwo kiri kure, nacyo murakibona vuba, barimo baragitegura, namaze gushutinga duhereye akandi kantu wenda ntari mvuzeho ni isengesho. Ubushize twari twavuganye yuko tugiye gukora isengesho, tugiye kuriredija, tugiye gushyira amajwi hamwe, amajwi yacu tuyashyire hamwe, dukora isengesho rishobora kubera abanyafurika, rishobora gutabariza Afurika, kuko byanze bikunze kugira ngo ibi bintu byumve birasaba ko uba wemera ko Afurika iboshye. Ese urabyemera ko Afurika iboshye? Njyewe ndabyemera, njye nemera ko iboshye. Uzi impamvu nemera ko iboshye? Ni ukubona bakubwira ngo ubwo, reka duhere nk'uko biriho rwose, nta n'impamvu yo kujya kure. Ubwo bavugaga kino cyorezo cya korona, bakakivuga, bavuze ko ahantu hashyuha kitahibasira cyane. Barongera bavuga ko hari hakurya mu bice by'i Burayi bagenda bavuga imibare n'ukuntu cyagiye kibibasira cyane. Bageze hano bavuga ko abirabura kitabazahaza cyane, baracyandura ariko ntabwo kibazahaza cyane ugereranyije n'abanyaburayi, kuko abanyaburayi basanga bafite ngo n'ubundi bintu byitwa gripe, bajya barwara mu buryo buri saisonnière cyangwa occasionnel. Nibyo ni nk'ibyo ngibyo, ni ukuvuga ngo bagira ibintu ngarukagihe, bakandura bakabirwara bakabyanduzanya, noneho bikagenda bigira abo byibasira, bakagira n'inkingo zabyo, izo babyita ngo iki, fièvre jaune cyangwa yellow fever. Nibyo byarangiye ibyo ngibyo. Donc sinzi, reka tubivuge gutya, tuvuge iyo ugereranyije, donc iyo ugiye kureba uburyo hano muri Afurika uburyo tubayeho, kandi bakakubwira bati ubutunzi, umutungo kamere abanyafurika bafite ni wowe usa nkaho utunze ibindi bice byose by'isi, ariko abanyafurika ubwabo bakaba mu by'ukuri batabonera inyungu muri ubwo butunzi. Bigaruka mu kirero, bigaruka mu kuvuga ngo ese Afurika koko iraboshye? Bakatubwira bati oya, mwarigenze, ubwigenge mwarabubonye muri 62, ibihugu byinshi byabonye ubwigenge muri za 60, nubwo hari abandi bari barabubonye mbere y'aho ngaho n'abakomeje kububona nyuma yaho. Ariko ukajya kureba ugasanga nyine hari uburyo Afurika iboshye. Abatemera ko iboshye mu byihorere, ariko abo twemeranyaho yuko iboshye, yuko Afurika ikeneye ubundi butabazi kandi buturutse muri bene yo ubwabo, kuko aha ngaha ushobora guhita umbwira uti si ubwo tuzaredija isengesho turi bandi? Ntabwo ibi ngibi byakorwa n'umutegetsi. Buriya abategetsi bacu tuba tunabarenganya rimwe na rimwe, niko navuga ko abategetsi bategeka Afurika, navuga ko ku ruhande rumwe nta yandi mahitamo baba bafite. Nari nakomoje muri intro, nari nakomoje kuri Musinga baramufashe baramudeporta, bamujyana imoba, bamutayo, umwana we asigara ayobora. None se yari guhindukira akanga yuko umwami, u Rwanda barutura umwami, akabyanga gute se? Nyine yisanze muri ako kantu kameze nk'akamashu, niko nabivuga. Tugarutse ku birimo kuvugwa none, mwumvise ko ejo bundi nanabakoreye ikiganiro kuri uriya mugabo wo muri Tanzania uherutse gupfa, Magufuli. Umurambo we utari wava mu nzu, tayari bari abantu nta no kwihishira, nta no kujijisha wenda mo gake, nta no kureka wenda ngo ibintu bihore kada.
umurambo utari wava mu nzu batari bajya gushyingura. OMS yahise itanga itangazo ngo irashaka gukorana na Tanzania noneho komsi. Ubundi abirabura turamutse tubashije gukanguka twagenda tubona ibintu bimwe na bimwe, ariko ntabyo nyine twabona bitewe n'uburyo twagizwe, bitewe n'uburyo n'ahantu twashyizwe nyine mu mitekerereze runaka twadodewe tutajya turenga. Nkunda cyane His Excellence avuga ati ntituzabe intama. Yes, ntabwo dukwiye kuba intama ngo baze babage nk'abarimo kubaga igisimba kitumva. Intama ifite ukuntu iteye ku buryo bayibaga itanumva. Noneho birangiye uriya mudamu wasimbuye Magufuli avuga ngo noneho twiteguye gukorana na Tanzania. Ngira ngo batangiye no kwambara agapfukamunwa nimukurikira neza. Bivuze rero ngo umuntu uzi gukurikira neza cyangwa se ukagenda uhuzahuza ibintu bimwe na bimwe wakagombye kumenya aho uhagarara. Wakagombye kumenya aho uhagarara ukavuga ngo se ndahagarara ku ruhe ruhande. Bivuze rero ngo Afurika mu by'ukuri kandi nanone ntabwo twarenganya abayobozi bacu ba Afurika cyangwa se bazana ayo mabwiriza nyine avuye hakurya iyo bakayubahiriza ibwiriza ku rindi. Ntabwo twabarenganya, niko bimeze, niko isi imeze. Ariko se bigomba gukomeza gutyo? Ni ukuvuga ngo twebwe abaturage nitwe dukwiriye guha abayobozi assurance, kuko abayobozi ni abakozi bacu, tukabaha nibyo. Ntiwikange, abayobozi ni abakozi bacu, bahembwa imisoro yacu. Noneho tukababwira tuti turashaka ko mudukorera gutya na gutya na gutya na gutya. Niba koko munazanye n'izo ngingo cyangwa niba munazanye n'ibyo bintu byose bijyanye n'ibyo tugomba kubahiriza, muzane n'ubushakashatsi butandukanye, muzane n'ibyamaze niba muzanye ingingo n'urugero, muzane n'ibimenyetso bigaragaza yuko zizewe, sibyo? Muzane na gahunda zose zigendanye nabyo, muzane n'ubushakashatsi bwakozwe n'abandi bantu batemeranya nazo n'urugero. Noneho twebwe tugende tuganira nk'abantu dusangiye igihugu, nk'abantu dusangiye Afurika. Ariko nitwicara hano tukavuga tuti abayobozi ni abayobozi bakajya babashyira mu bikorwa amahame avuye ku cyicaro gikuru cy'umuryango w'abibumbye gusa, ni nkaho natwe ubwacu nyine ubwo twaremeye tubaye intama. Ntabwo rero tugomba kuba intama. Njye n'ubwo buryo nabyumvisemo, murambabarira niba nabyumvise nabi, narabyumvise nabi, ariko uko nguko niko mbyumva. Uko mbyumva ni uko tudakwiriye kuba intama abaturage b'Abanyarwanda, abaturage b'Afurika. Niba rero wumva wakwifatanya nanjye, ukumva uri kumwe nanjye muri uyu muryo turi kumwe, si ngombwa ko ukora interuro ndende. Uhereza ijambo rimwe gusa cyangwa amagambo abiri wumva yajya muri icyo gisabisho, niko abarundi bakita, ni isengesho. Ubwo abasenga mwumva isengesho, abatongera mwumva umutongero, abasari mwumve ariya salati. Sinzi mbese nababwiye ngo buri muntu mu idini arimo, buri muntu mu itorero rye abo wejejwe muri ryo, siko bimeze. Buri muntu mu itorero ahagazemo no mu myemerere ahagazemo. Ukaba wumva wenda tuvuge isengesho risabira Afurika waritura Mariya, shyiramo ijambo ryawe hano. Ukaba wumva isengesho dushaka kubohoza Afurika, dushaka gukoresha tubohoza Afurika, ukumva waritura Muhammad, shyiramo ijambo ryawe hariya urishyiremo. Ukaba wumva wenda twakoresha ibumba cyangwa se tugakoresha ikirogora, nabyo ubishyiremo. Ukaba wumva wenda twakoresha amagambo yavugiwe ku musozi w'Irurude, hahandi babana ngo babonekewe, naryo yashyiremo. Tugume kuri dawe uri mu ijuru, hanyuma ariko dawe uri mu ijuru dukuremo akantu kamwe. Dushobora kukitiza rega. Dawe uri mu ijuru se, data wa twese uri mu ijuru se, ntabwo uzi ko iri hariya muri piramide ya Gize. Irahari ku bibuye, aho bayikuye bajya kuyandika muri Matayo. Ifite ahantu yabanje kwandikwa mbere yo kwandikwa mu gitabo cya Bibiliya cyitwa Matayo, kuri papirisi, muri za biriya bizingo byose, imizingo birahari, byari bihari donc mbere
ubundi bibiliya ifite imyaka, ibice bimwe na bimwe byo muri bibiliya bifite imyaka myinshi wowe utanazi. Noneho wowe shaka ijambo rimwe wumva ryajyamo muri iryo sengesho, ubundi ahasigaye twikomereze turishake. Umuraje mubwire ngo noneho wowe ari wabwiye ngo none se we ngo wumvise uri nde waje shanga inshinyagurire. Aho niwe nyine batwibiye. Ubu ushobora gusanga ndi Nyirarumaga ariko naba nikujije cyane, ariko si umuntu aba nikujije cyane, why not? Buriya ni ukuvuga ngo uyu munsi iyo hataza kuza izo ubwo mvuze Nyirarumaga riraje rireme, murabizi nyirakuruza w'abasizi n'abanditsi n'abantu b'abanyabwenge bakaze, watangije ibintu bijyanye n'ubusizi mu Rwanda. Arabitangiza ashyira hari, aravuga ati inteko y'abasizi ayishyira hariya. Ariko uyu munsi uvuze ngo hano ni kwa Nyirarumaga bararabahatwitse, bahatwika, ndabizi. Aho bita kwa Nyagakecuru ujya wumva ibyahabereye. Ntabwo nzi amateka cyane ariko ngiye nzimo bene ako kamwe gutya, ku buryo uhita iyo ugize uhita ubona uburyo ibintu byose byahinduwe, byagoronzowe gutya. Kugoronzora icyarebaga imbere bakakirebesha inyuma, icyarebaga imbere bakakirebesha, cyarebaga inyuma bakakirebesha imbere, ubundi ahasigaye ugasigara uri igishushushungwe. Ariko si uko nguko bigomba gukomeza, ntabwo ari gutyo bigomba gukomeza, ntabwo ari uko nguko bigomba gukomeza ngo umuntu naza akavuga ati gutya na gutya na gutya hagiye kubaho ibintu bimeze uku n'uku n'uku. Njya mbisoma rega narongeye burya nyuma y'uko mvuze ngo Nyirabeyoro naragenda gusoma ibintu yavuze, ibintu yagiye avuga niba byose, ariko nta n'igihamya cyemeza ko byose ari wabivuze, kuko ubona biteye ubwoba. Tekereza rero tubonye umuntu uyu munsi ubasha gupfumura akava muri kino gihe turimo akatwereka mu myaka 200 iri imbere uko bizaba bimeze niba bikomeje gutyo, kandi akajya babwira ati nibitagenda gutyo biragenda gutya na gutya na gutya. Reka twiyizire mu kureba niba uri roho yagarutse. Kandi abantu ikiganiro mwarakirebye, ndabashimira cyane abantu mwakirebye, abantu mwakirebye, abantu mwashyizeho igitekerezo, ndabashimira cyane pe, mbikuye ku mutima, wumve ko ngushimiye. Hano hari uwundi wavuze ngo Ntawuhigimana Emmanuel yaravuze ngo ubundi umuntu wese muzima mu mutwe kandi ukuze atari umwana ashobora gusoma ikirere, akitegereza urusobe rw'ibigaragara hano ku isi, akabona ubudahangarwa bw'imbaraga zashyizeho ibyo byose tubona biri mu ndengakamere. Ubundi twishwe mu gutekereza, ahubwo duhatirwa gufata mu mutwe imyumvire y'abandi bantu. Ati tugakurwa mu mwimerere wo kumenya no gutekereza, ari nabyo byatuma twisobanukirwa kandi tukabaho mu mwuzuro wuje ubumana nyabwo. Ubu si uyu nguyu ninjye umubwiye ngo yandike gutya. Ndagira ngo mbabwire ko umucyo wamaze kudutambikira utazigera ucika burundu. Ntabwo uzigera ucika, ahubwo uzakomeza utamuruke, kandi uko uzakomeza kugenda utamuruka niko igihe kizagera. Njye nigeze kubibabwira muri za 2019 cyangwa na 18 ngitangira bino bintu bya YouTube. Nababwiye nti hari igihe isi izongera ikaba nziza, abantu bose bakaba beza. Ibyo ngibyo rero umwanzi abifitiye ubwoba cyane, afite ubwoba bwo kubona mwese mwakangutse, mwahumutse, mwamenye icyo mugomba gukora, mukamwima amatwi, mugafata amacumu yanyu yose n'intwaro mukazibaza, mukazicuramo impabuzo. Ko bavuga mwana genda ujye kuzanira Bibiliya. Ubu nagiye mu mwuka, genda unzanire Bibiliya, uzane iyo ubona yose, iyo ushyikira hafi, iyo ubona yose we gusa.
intwaro zabo zose bazazicuramo impabuzo. Impabuzo ziba ari ibikoresho bakoresha bahanura swata amapapayi, ubwo bazihanurishaga inzabibu aho ngaho. Ubwo muri Afurika twacura impabuzo zo guhanura imyembe n'amatunda n'amacunga na za marakuca n'amapera, kuko ari byo byera hano, nizo fruit tropical n'amavoka. Bivuze ngo mwabonye n'umwanya wo kubihinga, ariko uwo mwanya ntabwo umwanzi azabaho umwanya wo kubihinga. Uzatangira kubihinga abiguteshe ubisige. Nutangira kubihinga bigutesha ubisige, kugira ngo abone uko akuzanira ibindi biteye imiti. None se urumva yashimishwa no kumva ko wahinze? Guhinga kwawe biramushishikaje. Azacira imanza mu mahanga kandi azasubiza ibintu mu buryo ku birebana n'abantu bo mu mahanga menshi. Inkota zabo bazazicuramo amasuka, amacumu yabo bayacuremo impabuzo. Nta gihugu kizabangurira ikindi inkota, kandi ntibazongera kwiga kurwana. Ubwo niko Bibiliya y'ubuhinduzi bw'isi nshya ni kwivuga. Ntibazongera kwiga kurwana. Nimurekera kwiga kurwana, se azaba arimo kurya we? Hatsi ibihugu azarya iki nimutangira kureka kwiga kurwana? Atari buze ngo abwire umwe ngo kanaka yaguze intwaro zingana gutya na gutya na gutya, uriya nawe yaguze zingana gutya na gutya na gutya, arakwicira birarangiye. Nawe utwara ufite twose twari kujya kubaka amashuri, twari kujya kugaburira imfubyi n'abapfakazi, utwari kugaburira abana bawe bagize barimo kurwara bwaki, uyora umuhereze ngo agiye kukuzanira intwaro. Ngibyo nta na rimwe Afurika izagira amahoro ahubwo bicura intwaro bikeneye isoko ryazo. Niko nk'uko bimeze hano. Rero ndagira ngo dukore isengesho, dutangize isengesho. Nishaka izaba ari imikarago 6, nishaka izaba ari imikarago 7 cyangwa 12, simbizi. Ubundi dusengera Afurika. Ubwo uzajya uvuga uti tugiye gusengera Afurika, ndavuga ati tugiye gutongerera Afurika, ndavuga ati tugiye gutegeka, tugiye kubitegeka, ko biri mu mbaraga zacu. Reka nuko Imana iri muri twebwe twarabanje turayamburwa, tubwirwa kwidahari, kugira ngo tutamenya imbaraga twifitemo zishobora guhindura ibintu. Iyo rero tumaze kubaho tutazi imbaraga twifitemo zahindura ibintu, niho hahandi nyine ugutegeka gukubita uryamye aguhora n'ubusa, kandi ukemera, akaza agakumvisha ukuntu mwabaye benshi agomba kugira abagabanyamo. Ngo iki ibyo kuba benshi se biramureba? Hakagombye kuba hakorwa ubundi buryo. Yakagombye kuba yarabujije, yakagombye kuba ataratumye amadini aza kutuma muva kuri wa mwimerere wanyu watumaga buri muntu abyara abana ashaka. None umugore afite umwana wiga universite, aratwita agiye kujya muri maternite kubyara. Ntabwo ibyo byigeze biba mu Rwanda. Iyo umukobwa wawe wa mbere yabyaraga, wahita guhagarika kubyara, babikoreshaga iki? Hari umugore umaze kuba ijigija wabyaranaga n'abakazana n'abakwe? Ntabwo byabagaho. No. Umukobwa wawe amaze gutangira kubyara nta gukomeza kubyara. Ariko aho ubukoroni buziye bakatuvana ku muco wacu bakatubwira ngo kiriziye kwe kirazira, twatangiye kujya twongerezanya. Umugore akongerezanya n'abakobwa. Nta mahano. Bakoreshaga uburyo bwose bushoboka, bakoga n'ibidendezi, bagahekenya amasaka y'amatuku, bakarya uburo, sinzi ibintu byinshi bakoreshaga. Wa muvandimwe we ugomba kutubwira ibintu bakoreshaga yaranyandikiye. Mubyitegure nabyo by'uburyo bamanikiraga, nabyo nzabibabwira. Nibiba ngombwa babwire n'ukuntu umuntu ushobora kurya uburozi ugahita uburuka aho ngaho wicaye. Dufite ikibazo gikomeye, ariko nanone cyoroshye. Njya nicara nkatekereza nkavuga ngo nk'ubu ngubu muri iki gihugu uwampa umuntu umwe akanyumva, umuntu umwe wenyine abashije kunyumva, akambwira ati ngwino hano, icara hariya usubiremo ibyo wavuze, icara hariya uvuge, baguha uburenganzira uvuge.
urumva byagenda gute? Ibintu mwebwamo mushwana mupfa ngo umwe yavutse asa cyangwa undi yavutse asa byarangira. Asoni umuntu w'inyama n'amaraso usitara akagwa hari umwuka ukamuvamo, aratinyuka akavuga ugafata umuhoro ugafata icyari cyo cyose ngo ugiye kwica umuntu. Asoni. Cyangwa ugafata bino bintu byose bidukikije ukumva ugomba gushwana n'abantu kugira ngo ubifate byose ubishyire gutya. Hari abantu bajya bita amazina bamwe bakavuga ngo bitunguramye. Bitunguramye. Uramye imyaka ingahe? Bitunguramye. Ibyo byararangiye nta bitunguramye, ko twamaze kubona ko nta myaka 100 ihari. Wa musaza wapfuye afite 99 habura umwe ngo agire 100. Habura amezi 2. Yaburaga amezi 2 kugira ngo uzuze imyaka 100. Barabanje bavuga ko yabanje agahinduka move. Yarabanje ahinduka ngo nyine twihanganishe n'umuryango we wabuze wawe nyine. Umwamikazi w'Ubwongereza nawe yapfakaye. Bahoze barimo kubiteramo urwenya ngo berekana Macron ngo quand tu réalises que Elisabeth II est désormais célibataire. Ni bya bindi nyine abantu baba bagenda bakora utuntu tw'urwenya, ariko nta rwenya mu rupfu. Buri muntu wese uri hano ku isi yapfuye turababara ngayo ngo. Duherukana rero tumaze kuvuga ku bintu bijyanye n'uburyo ushobora kumenya ko uri roho igarutse kenshi ku isi. Nabadangiye nyine aho muza kujya kureba ibiganiro bibafasha kumenya incarnation na reincarnation. Nizere ko mujyayo kandi mukavayo mukoze subscribe. Birababaje kubona ibiganiro birimo ubutunzi bwinshi nka kuri usanga cyararebwe n'abantu 1000, 2000, 3000. Mubirebe duhumuke. Ariko rero nutangira amarangamutima ugatangira kuzana ibintu by'imanza no kuvuga ngo kuki ari kuvuga nk'umupadiri ngo kujya uzabyihorere ntuzirirwe ujyayo. Nanjye ubikurangira gutya suko nemeranywa nawe 100%. Hari ibyo tutemeranywa. Ntiyageze ku kuboneza urubyaro, nkiyageze ku bintu byamaji cyane, hari ibyo ntashyikira, ariko ntago rwose ntinda kucyo ntabasha gushyikira. Icyo ntabasha gushyikira ubwo nzagishyikira, ariko ndebamo igishyashya nzaniye mu byo nari nsanzwe nzi. Kandi nta pfunwe mfite ryo kumwigiraho kuko arandenze. Ubundi abantu ikintu kitwishe ni ukutamenya guca bugufi ngo wemere ko kanaka hari icyo kurusha ushobora kumwigiraho, ahubwo ukumva wigize ndigabo ngo gura kazi bikise. Abahanga bavuga ko ubu bwenge bwacu nta muntu ujya ubukoresha 10%. Nguriya ngo urengeje 10% babona wiruka. Wari ubizi? Bivuze ngo nkwiye akabanga, urumva? Ntukazajye wiga ikintu kimwe. Ntukazajye uvuga ngo ndi umunyamakuru ngo birangirira, cyangwa ngo uvuge ngo ngiye ngo ndi umushoferi birangirira, ndi umusirikare birangirira, ndi mwarimu birangirira. Hoya. Uzajya uba mwarimu, nibiba ngombwa kubona n'ahantu ushobora kwiga gufata ikosi yo kudoda nabyo ujye kubikora. Nk'uku nguku corona yahise itera, abarimu bari bazi moto ntibahise bafatiraho se. Akazi kanyu mujye mugumya musinzi. Umwana wari ufite perimi ya A yahise ajya gushaka amafaranga, da benshi ntibanasubiye mu bwarimu. Kubera iki? Kuko yaragiye yiga ibintu bitandukanye. Niba utuye mu cyaro ugomba kuba uri gafotozi wirirwa gutera abantu amapica, ukayabatera mu gihe cy'izuba, imvura yaguka ukajya guhinga. Hasoni mujye mukora ibintu bitandukanye, nibyo byiza. Iyo bikaze umenya aho werekeza. Aho herereye ubwo mwoherereje imbaraga nziza le bonne vibration. Hanyuma n'abandi batandukanye, nyuma ninjira kuri radio, mva kuri radio menya John Mugabo, menya n'abandi batandukanye. Sinakwibagirwa umuntu witwa Abanyarwanda Barundi, nawe yaranyigishije cyane mu buryo atazi. Donc babandi duhura kuri Facebook sinigeze mubona. Hanyuma
hanyuma kumenya Rutanga rw'amaboko nawe namenye John Mugabo, hanyuma amenya na Rutanga rw'amaboko. Bose rero hari ibyo twemeranya hari n'ibyo tutemeranya. Ntabwo ari ngombwa ko twemeranya ku bintu byose 100%. Njye nababwiye ngo tujye tureba icyo duhuriyeho nicyo cyangombwa. Iryo sengesho rero twaje kwenda umutima, ubundi niko bavuga. Twaje kwenda umutima, twaje gusaba umutima. Kwenda ubundi ni Kinyarwanda kimaze kuba old. Ni kwa kundi amagambo runaka usanga mu gihe runaka uyavuga abantu bakikanga. Twaje gusaba umutima rero. Imana iduha umutima nama, iduha umutima w'uburyo bwose. Mwese baho umutima utuma mugira esprit de discernement, kumenya gutoranya muri byinshi uhawe, ukamenya icyo ugomba gutoramo kugira ngo kikugirire umumaro, ndetse no kumenya kujonjora ntumire byose bunguri. Hanyuma rero abandi bigisha benshi mpura nabo abitwa ba Rubera tubana banayigize iki, hari no Mpeta Amacumu nahoze mbabwira, izina ryiza cyane. Ntawe nibagiwe ngo mutere ishyarira, oya ntawe. Harimo n'abadamu ba Murerwa, umudamu witwa Murerwa nawe ni umuhanga, ba Joseph. Hanyuma ubwo sinakwibagirwa n'ikipe ya Brahma Kumaris. Hanyuma abari Kerala, abari muri Île Maurice nabo ni benshi. Debanat ndagushuhuje, Brinda nawe ndagushuhuje, ubwo sinzi uko bije. Nayo ngayo Brahma ndumva nageze za 2015 cyangwa na 2016 gutyo. Urumva ko hari uwambwiye ati uri muriga neza hakurya y'ubuzima, nta pfunwe mfite ryo kwiga hakurya y'ubuzima. Nta pfunwe mbifitiye, ni byiza cyane. Yaba umuntu wese umurikira byashobokaga ngo nawe azi. Hanyuma ariko ajye no kuri YouTube ko numva ibyigisho bigihari, yinjire mu cyo bita ubwirukirimbuzi, ugenda umenya ngo uri ku bundi ibi byatangiye cyangwa se ibingibi barimo kumbwira bimeze bite. Ubwo rero umwuka w'Imana cyangwa se umwuka uhoraho, umwuka wisumba byose, nukomeze utuyobore muri iyo nzira, dukomeze turomboreze, dukomeze tugende, nta gusubira inyuma, nta kwikanga, nta kwikandagira, dukomeze tugende dukabuje. Nibyo ngibyo niko bigenda. Reka rero mbashimira uwitwa Aket Hotep. Ayo mazina ubwayo yonyine yatuma ntagenda ntasomye message yavuze ati mugwiza uri umuhanga. Yoga, Kybalion, Torah, Bible byose ni kopi ya spiritualite ya Kemet. Ati the all is in all, everywhere, every time, and we are the all and she is us. Niyo mpamvu uri umubyeyi w'icyaremwe cyose. Okay? Ati igitabo The Kybalion nicyo cyamfunguye amaso mu nteruro yacyo ya mbere. The lips of wisdom are closed except to the ears of understanding. Ati umunsi nasobanukiwe ko Origins ari Kemet, hari byinshi numvise ntagombye ibisobanuro byinshi. Ati hari ivanjiri ya Thomas yagaragaye ejo bundi muri za 1940 yanditse ukwayo. There is no story. It is just a collection of the saying from Jesus, raw, unaltered, no interpretation or much contextualization, just his words, full stop. It is a perfect book for reflecting on who Jesus was. Verse ya 3, wayumvana umutima n'umutwe bishaka koko Imana nta buryo atakwimenya. We are the children of the Most High, kandi nta buryo wakwimenya ngo ubure kumenya ukuri, kandi ntiwamenya ukuri ngo ubure kwigenga. Yohana 8:32. Ati kuko wasobanukiwe Ma'at and Ma'keru, wasobanukiwe n'itegeko rya mbere rigenga muntu. All is mind, the world is mental. Nuk au neter,
please sister, Uwiteka akomeza intambwe zawe as you spread his light among his children. Hotep. Burya ndabisoma icyongereza peti. Ntabwo byose nahita mbyumva, ariko ubwo niba uzi icyongereza ubyumve, hanyuma usobanurire mugenzi wawe ukwegereye. Utabasha gusobanurira mugenzi, ndabisoma pe, ndabisoma ariko kugira ngo nzabi translating buriya keretse nkubise muri Google Translate. Okay, ni uburyo bumeze gutyo nyine, niko biba bisetinze, ariko si ikintu nize ndengeje imyaka 20, wowe ni undenganya. Hanyuma niba ushaka gusoma iyo message nyine ngo uyumve neza, ujye kuri iCan TV, niyo YouTube channel yacu, urebe ku kiganiro nyine. Icyo kiganiro ndimo kureba ni iki cyakwereka ko uri roho igarutse kenshi ku isi. Urebe kuri commentaire, urebe nizo coordonnées zose yatanze, buri ufashemo ijambo rimwe ugashyira muri Google irabiguha byose. Ni nayo mpamvu ibintu byoroshye, nuko wenda abantu bamwe na bamwe baba badashaka kubyumva. Wowe wari wumvise iki? Oya, nuko numvise avuga ngo uretse numva akantu kamwe numvise avuga ngo ni igitabo nyine ngo yasomye, kandi ngo byose ni spiritualite ya Kemet. Kemet nkwibutse yuko ari hano muri Afurika nyine, ni Kemet, abandi bavuga Kamit, abandi bavuga Kahama, abandi bakavuga Shem, abandi bakavuga Kem. Biterwa nyine n'ururimi rwa buri muntu, ariko wumve ko ibintu batwigisha muri Bibiliya nta gishyashya kirimo, ahubwo ibyo hafi ya byose nibyo bakoporoye hano. Ibyo batakuye mu mizingo y'ibitabo babikuye ku mabuye muri za piramide. Ibyo batakuye ku mabuye babikuye muri za mpapuro za nahoze ndimo kuvuga za papyrus. Hari n'ibindi ibyo bita parchemin n'ibiki. Birahari. Ibyo batakuye noneho muri ubwo buryo babivanye mu nkuru za rubanda, bagasanga ahantu hari inkuru runaka legende, bagahita bayifata bakayandika, bakagenda bakayimodifiya. Niko umuntu wandika script amera. Ntabwo umuntu wandika script ya filime agenda ngo afate akantu ku kandi uko kagenze, ashyiramo indyoshya ndyo, agashyiramo ibyo bita amakabya nkuru. Nubwo buryo inkuru za Yesu bazizanye hano bavuga ngo Yesu ngo nuko agira gutya, ngo nuko agira gutya. Abaturage bati ko twumva songo wari Ruganzu wacu. Narangije bati icyo gicucu Ruganzu ni cyaye, kandi mu by'ukuri ni inkuru za hano bafashe barazijyana bazihuza n'izahe. Barangije baragaruka bati tubazaniye ukuri kw'Imana, ivanjiri isumba byose. Watch out Keba nayo. Buriya ikiganiro twari turimo twasaga nkaho twintroduza kugira ngo unamenye impamvu dukoze iki kiganiro, kandi ari no mu bihe by'icyunamo. Mu gihe cy'icyunamo nyine tuba twunamye, ariko ni n'igihe cyo kugira ngo tunaganire turebe se ubundi twaguye hehe. Kuki ibyo ngibyo byose bitubaho, kuki nyuma y'imyaka 50 itageze kuri 50 bavuga ingahe habyo, nyuma y'imyaka itageze kuri 1948 1994 ntibaburaga. Ndaza kureba neza, hari hasize nka 50, sinibuka neza, jenoside ikorewe abayahudi irangiye bahita haba jenoside yakorewe abatutsi. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko uwavuze ngo never again ntabwo byamushobokeye gutera imigeri ibiri icyarimwe. Nibyo njye mbabwira, ntabwo byashoboka guterera imigeri ibiri icyarimwe. So turatera indyo, so turatera imoso. Impamvu bitabakundira n'iki? Nuko bafite ukuntu bayoboye iyi si, bakayiyobora bafite inyungu bashaka guharanira runaka, kandi izo nyungu kugira ngo ziboneke binyura mu kwica, binyura mu gukandamiza, binyura mu gukoroniza, binyura mu guhemuka, binyura mu gutuma uyu munsi agace kabamo zahabu nyinshi kurusha ahandi ku isi, agace kabamo diyama nyinshi kurusha ahandi ku isi, umwana waho arwaye bwaki.
wabonye ibitaro bakwereka hano njye ntabwo mvugira u Rwanda gusa mvugira n'isi yose. Wabonye ibitaro bakwereka abaturage baho bivurizamo, umusirikare wawe ni n'akagofero k'ubururu agenda azungura kubona yanezerewe. Icyo bita Monique kimaze imyaka ingahe yose kiri hariya, ariko amahoro yaranze inyeshyamba n'ubundi zigumya zigira. Ubwo ni igice kimwe mfashe, atari muri hatagira wenda umuntu ubifata nkaho ari Kongo yonyine ariyo mvuze. N'ahandi henshi ku isi bakubwira ukumva amahoro ntigeze haboneka, ngo ni ukubera ibintu nyine biri aho ngaho usanga bihora mu cyuka, mu kintu cy'icyuka, batajya bagira na rimwe ngo bagire habeho kwa gutuma Afurika nyine igira amahoro, ari nabyo nahereyeho. Rero ushatse kutwandikira wakoresha umurongo wacu, nabonye na telefone yarazimyongeye yatse 0788350667 0788350667 ukatwoherereza ubutumwa kuri WhatsApp, tuzahita tububona turebe by'iryo sengesho, cyangwa ushaka kuba hari n'ikindi ushaka kumbwira, hari ikindi ushaka kunganiriza, hari umuti ushaka kumbaza, hari byinshi twavugana. Hari na Airtel ni 0734947655 0734947655 tukaganira, tujya tuganira n'abantu inbox, ushaka kumbaza ibibazo runaka ushaka gusobanukirwa, hose mpari. Hanyuma nari ndimo kukubwira ko muri iyi intro twavugaga ko tugiye kuvuga ku kintu kijyanye n'ibimenyetso byakwereka kuri roho yagarutse, ariko nyine twataraye mu bindi byinshi. twaba tukivuze bya bimenyetso bigera muri 5 byasigaye ko twari twabahaye 6. Rero reka tubigenze gutya kugira ngo kuko tukora ibiganiro bya birebire ntimubirebe, reka tubigenze gutya, reka tukatire hano hanyuma duhite straight out, dute dutangira icyo ngicyo kindi, noneho twinjire kuri ibi bimenyetso neza, kuko umuntu amaze kubyirundanyiriza. Urebye kugira ngo iki kiganiro tugisoze twavuze twasuhuzanyije, twaganiriye, twarebye ku bintu bijyanye na gusuhuza abantu nyine, twasuhuje abariho n'abatakiriho muri ubu buzima, ariko twizera ko bahari mu bundi buzima. Ubwo buzima bundi barimo rero ni ubuzima nyine tutari twajyamo, birumvikana, ariko kuba tudashaka kubusobanukirwa none ahangaha ntabwo bivuze ko budahari. Ni nk'uko hari ubwo twari turimo mbere y'uko tuza ku isi, igihe kikagera tukaza ku isi, hanyuma hari n'ikibazo bambajije. Ubwo ngiye gusezera reka ndebe ikibazo kimwe bambajije. Hari umuntu umwe wambajije ikibazo numva kitari kimwe. Umuntu ushaka gusobanukirwa zaburi zose, ujye hariya uvuga ngo hakurya y'ubuzima mu ishakiro rya YouTube, hakurya y'ubuzima zaburi, barahita bazigwa zose, maze ubu bireba. Ubwo ninshaka gukora ibiganiro kuri zaburi nzaza ntuze. Ubuntu umwuka niwo bavuze ati nyakugwiza inka n'abana, muraho neza mugwiza nyakugwiza inka n'abana. Wow, yes. Ati uyu munsi iki kiganiro wagikoze uri mu mwuka mwiza, nta marangamutima, kandi mu ijwi rituje. Ku cyo wakomojeho cy'isengesho hari iryo Dr. Rutanga rw'amaboko yatwibukije ryitwa Mana y'u Rwanda twaje gusaba umutima. Iryo naryo iyo ugiye kuri Google uraribona, Mana y'u Rwanda twaje gusaba umutima. Ririya sengesho cyane cyane abakiri bato murifate mu mutwe. Ati ngaho ukomeza utsinde, ni inshuti yawe ruti rw'ishyamba. Buriya Rutanga rw'amaboko nawe ari mu bantu nemera, kandi buriya nshimiye Imana yanyujije ahantu hatandukanye kugira ngo mbondi we uno munsi. Ni ukuvuga ngo mu bihe bitandukanye yagiye impa abantu bambera abigisha mu buzima, wenda uhereza za
za 2009 se iyi nzira yo gukanguka nsa nk'uwayitangiye 2009 2008 gutyo nkimara gusohoka mu bahamya ba Yehova no mu Babatiste kuko naho nanyuzeyo. Nahise mpura n'uwitwa Banamungu niwe wanyeretse ibintu bijyanye na Rastafarisme, nawe ndamushuhuje kandi Imana imuha amahoro n'imigisha aho herereye. Ubwo mwoherereje imbaraga nziza ne les bonnes vibrations. Hanyuma n'abandi batandukanye, nyuma ninjira kuri radio, mva kuri radio menya John Mugabo, menya n'abandi batandukanye. Sinakwibagirwa umuntu witwa Abanyarwanda Barundi, nawe yaranyigishije cyane mu buryo atazi, donc babandi duhura kuri Facebook sinigeze mubona. Hanyuma kumenya Rutanga rw'amaboko nawe namenye John Mugabo, hanyuma amenya na Rutanga rw'amaboko. Bose rero hari ibyo twemeranya hari n'ibyo tutemeranya. Ntabwo ari ngombwa ko twemeranya ku bintu byose 100%. Ngiye nababwiye ngo tujye tureba icyo duhuriyeho. Icyo duhuriyeho nicyo cyangombwa. Iryo sengesho rero twaje kwenda umutima, ubundi niko bavuga. Baba twaje kwenda umutima, twaje gusaba umutima. Kwenda ubundi ni Kinyarwanda kimaze kuba old. Ni kwa kundi amagambo runaka usanga mu gihe runaka uyavuga abantu bakikanga. Twaje gusaba umutima rero. Imana iduha umutima nama, iduha umutima uburyo bwose. Mwese baho umutima utuma mugira esprit de discernement, kumenya gutoranya muri byinshi uhawe, ukamenya icyo ugomba gutoramo kugira ngo kikugirire umumaro, ndetse no kumenya kujonjora ntumire byose bungure. Hanyuma rero abandi bigisha benshi mpura nabo abitwa ba Rubera tubana banayigize iki, hari no Mpeta Amacumu nahoze mbabwira, izina ryiza cyane. Ntawe nibagiwe ngo mutere ishyarira, oya ntawe. Harimo n'abadamu ba Murerwa, umudamu witwa Murerwa nawe ni umuhanga, ba Joseph. Hanyuma ubwo sinakwibagirwa n'ikipe ya Brahma Kumaris. Hanyuma abari Kerala, abari muri Île Maurice nabo ni benshi. Debnat ndagushuhuje, Brinda nawe ndagushuhuje, ubwo sinzi uko bije. Nayo ngayo Brahma ndumva nageze za 2015 cyangwa na 2016 gutyo. Urumva ko hari uwambwiye ati uri muriga neza hakurya y'ubuzima, nta pfunwe mfite ryo kwiga hakurya y'ubuzima. Nta pfunwe mbifitiye, ni byiza cyane. Yaba umuntu wese unkurikira byashobokaga ngo nawe azi. Hanyuma ariko ajye no kuri YouTube ko numva ibyigisho bigihari, yinjire mu cyo bita ubwiru kirimbuzi, ugenda umenya ngo uri ku bundi ibi byatangiye cyangwa se ibingibi barimo kumbwira bimeze bite. Ubwo rero umwuka w'Imana cyangwa se umwuka uhoraho, umwuka wisumba byose, nukomeze utuyobore muri iyo nzira, dukomeze turomboreze, dukomeze tugende, nta gusubira inyuma, nta kwikanga, nta kwikandagira, dukomeze tugende dukabuje. Nibyo ngibyo niko bigenda. Reka tugaruke mu kanya mu kindi kiganiro.